Shalom, shalom, muraho, benedata, karibu cyane. Muri gahunda yacu yo gusoma Bibiliya. Umugisha w'Uwiteka ubabeho, ubuntu butangaje bwa Kristo bubasukweho mu izina rya Yesu. Tugeze mu bacamanza igice cya cenda. Kiravuga amakuru y'uwitwa Abimeleki yigize umwami. Yigira umwami atsimbuye abacamanza benshi, ariko kugira ngo abigereho yabanje kwica bene se, abo bavukana bene Gideyoni bose 70, ndibaza ko barokotse umwe gusa. Abimeleki mwene Yerubali ajya i Shekemu kwa banyirarume avugana nabo, nabo mu rugo rwa sekuru ubyara nyina, arababwira ati ndabinginze mumbarize abishekemu bose muti icyabamerera neza nuko mwatwarwa n'abahungu ba Yerubali bose. Yerubali yari Gideyoni uko ari 70 cyangwa nuko mwatwarwa n'umwe, kandi mwibuke ko ndi amaraso yanyu kandi ndi ubura bwanyu. Banyirarume bamuvugira ayo magambo yose imbere y'Abishekemu bose. Abishekemu bumva bemeye gukurikira Abimeleki, baravuga bati koko ni mwishwa wacu. Nuko bamuha ibice by'ifeza 70 bakuye mu ndaro ya Bariberiti. Abimeleki abigurira abantu biguguzi bakubana baramukurikira. Ajya kwa se kuri Ofura asanga bene se bateraniyeyo, aribo bene Yerubali bose uko ari 70, abicira ku gitare. Ariko Yotamu umuhererezi wa Yerubali arokoka kuko yari yihishe. Yotamu abacira umugani w'umwami w'ibiti. Nuko abagabo bose bishekemu bateranira hamwe n'ab'inzu ya Miro bose barahaguruka bimika Abimeleki i Shekemu munsi y'igiti cy'umwera cyari cyateweho. Rubanda babibwira Yotamu aragenda ahagarara mu mpinga y'umusozi w'i Gerizimu, arabakomera n'ijwi rirenga aravuga ati yemwe Abishekemu mwe, nimunyumve, Imana nayo ibumve. Yarababaye kubona mwene se yica bene se bose akaba ari urokoka. Kera ibiti byari bigiye kwiyimikamo umwami ngo abitegeke byinginga igiti, yes, byinginga igiti cy'umwerayo biti ujye udutegeka. Ari kumwerayo urabibaza uti mbese narekeshwa amavuta yanjye akoreshwa ibyo kubaha Imana n'abantu no kujya mpungabanira hirya no hino hejuru y'ibiti? Maze ibiti byinginga umutini biti ngwino udutegeke. Ariko umutini urabibaza uti mbese narekeshwa uburyohe bwanjye n'imbuto zanjye nziza no kujya mpungabanira hirya no hino hejuru y'ibiti? Yego, umugani
maze ibiti byinginga umuzabibu biti ngwino udutegeke umuzabibu urabibaza uti mbese narekeshwa vino yanjye inezeza imana n'abantu no kujya mpungabanira hirya no hino hejuru y'ibiti ibiti byose bihera ko byinginga umufatangwe biti ngwino udutegeke umufatangwe usubiza ibiti uti ubwo mushaka kunyimika ngombe umwami wanyu nyakuri muze mwiringire muze mwiringire igicucu cyanjye niba bitari iby'ukuri umuriro uzava mu mufatangwe mareho imyerezi y'Irebanoni imyerezi byari biti bikomeye by'agaciro cyane Yotamu yongera kubabaza ati mbese mwakoze iby'ukuri mwakiranutse ko mwimitse Abimeleki mwagiriye neza Yerubare nabo mu nzu ye mwamukoreye nguko yari akwiriye gukorerwa woni Gideon ari kuvuga Gideon mumwitu ibingane byo mwamu kandi bari baramurahiye baramwanga ngo Gideon tukwemere udatuyobore n'abana bawe ibihe byose Gideon ashaje bagomboka abahungu be 70 y'abacamanza b'Abisiraheli uyu rero Abimeleki anyura inyuma arabica bose abatunguye bari mu ahantu hamwe mu birori uyu warokotse ni uri kuvuga aya magambo no kuvuga ngo ari kubabwira uburyo banzi byiza bagashaka ibibi imyerayo za Elayo n'ibindi byose tibyemeye kuyobora aba kuko yaravuga ati uburyohe tugira n'agaciro katurimo nti twakwemera guhungabanira hejuru yanyu yabo bantu babagome bemeye gukurikira umugome agereranije uyu Abimeleki n'umufatangwe nuko umufatangwe we ni amahwa nyine niko kujya munsi y'amahwa ntiwinyagambura ntiwishaganye niwibesha arakumena aragutobagura arakwica arakuvusha amaraso yani niko bari bameze kujya munsi y'ubwami bwa Abimeleki wabigereranya no nishamba ryemeye kuyoborwa n'umufatangwe data yabarwaniraga ahaze amagara ye akabakiza amaboko y'Abamidiyani none mwahagurukiye inzu ya data abahungu be 70 mwabiciye ku gitare mwimika Abimeleki umwana w'umuja we kugira ngo abe umwami w'Abishekemu kuko ari mwene wanyu uyu ni umugore w'inshoreke Gideon yabyayeho yari umuja we cyo gituma none ahita panga abi wabo wa nyina ngo bamushigikire yanze gutegekana na bene se arabamaza abana ba Gideon umwana w'umuja ni ugiye kuyobora ubwo bwami abanje kumara bene Gideon niba ubu mukoreye Yerubali n'abinzu ye iby'ukuri nibyo gukiranuka nuko nimunezererwe Abimeleki nawe abanezererwe ariko niba atari ko biri umuriro uve kwa Abimeleki urimbure Abishekemu n'abinzu ya Miro kandi umuriro uve mu Bishekemu no mu binzu ya Miro urimbure Abimeleki nuko Yotamu arirukanka arahunga ajya i Beri agumayo kuko yatinyaga Abimeleki mwene se Imana yitura Abimeleki nabi n'Abishekemu inabi bagiriye bene Yerubali Abimeleki amara imyaka 3 ari we mutegeka w'Abisirayeli
Noko imana itegeka umwuka uyobya kujya uteranya Abimeleki na Abishekemu. Abishekemu bahera ko bagambanira Abimeleki umwuka uyobya. Uyu n'umwuka Imana yamuteyemo urwikekwe, kwikeka abantu bose, gutinya abantu bose, kubabonaho ko ari byo ari kumupangira, bigatuma ashaka ko bahitana no gukora amakosa atariyo, bikaroha bikaza kumuhitana. Kugira ngo urugomo bagiriye bene Yerubali 70 n'amaraso yabo bijye kuri Abimeleki mwene se we wabishe, no kubishekemu bamutije amaboko kwica bene se. Noko Abishekemu bashiraho abantu bo kumwubikira mu mpinga z'imisozi, kandi bahamburira abagenzi benshi banyura muri iyo nzira, maze babiregera Abimeleki. Nuko Gari mwene Ebedi azana na bene se bajya i Shekemu. Abishekemu baherako baramwiringira, biringira Gari. Bukeye bajya mu mirima basarura inzabibu zabo, barazivunga barishima cyane, binjira mu ngoro y'ikigirwamana cabo, bararya baranywa, bahera ko bavuma Abimeleki. Noko Gari mwene Ebedi aravuga ati, Abimeleki ninde kandi Shekemu ninde? Icyatuma tumukorera? Siwe mwene Yerubali na Zeburi? Siwe umutwarira? Nuko nimukorere Hamori se wa Shekemu. Ariko niki gituma dukorera Abimeleki? Icyamba akaba ari njye ubategeka, nakuraho Abimeleki. Nabwira Abimeleki ndi ongeza ingabo zawe usohoke. Zeburi umutware w'umudugudu yumvise amagambo ya Gari mwene Ebedi ararakara cyane, atuma intumwa kwa Abimeleki rwihishwa ati, Gari mwene Ebedi na bene se baje i Shekemu kandi barakugandishiriza umusozi. None hagurukana n'abantu muri kumwe, muze nijoro mwubikire mu mirima, ariko ejo mu gitondo kare izuba rirashe muzahaguruke musakize umudugudu. Nuko Gari n'abo bari kumwe nibaza kukurwanya, uzabone kubagirira uko ushoboye. Nuko Abimeleki ahagurukana n'ingabo ze zose zari kumwe nawe, bagenda nijoro bubikira i Shekemu bigabanijemo imitwe ine. Maze Gari mwene Ebedi arasohoka ahagarara imbere y'irembo ry'umudugudu. Abimeleki n'abo bari kumwe bahaguruka mu gico. Nuko Gari ababonye abwira Zeburi ati, dore bariya bantu bamanuka mu mpinga z'imisozi. Zeburi aramusubiza ati, ubonye ibicucu by'imisozi ukagira ngo ni abantu? Ariko Gari yongera kuvuga ati, dore hariho abantu baturutse mu mabanga, kandi umutwe umwe uturutse mu nzira yo kumwera w'abapfumu, zo kumwera w'abapfumu. Zeburi aherako aramubwira ati, kwa kwirarira kwawe kurihe?
kuko wavuze uti Abimeleki ninde bigatuma tumukorera bariya si babantu wasuzuguraga none ngaho soka urwane nabo nuko gari arangaza imbere y'ingabo z'ishekemo ajya kurwana na Abimeleki Abimeleki aramwirukana aramuhunga ajya kurwana na Abimeleki Abimeleki aramwirukana aramuhunga hakomereka benshi inzira yose kugeza no kwirembo mu muharuro Abimeleki aguma kuri Aruma maze Zeburi yirukana gari na bene se kugira ngo batongera gutura isheke nuko bukeye bwaho abantu bajya mu mirima Abimeleki arabibwirwa ahera ko ajyana ingabo ze azicamo imitwe itatu bubikira mu mirima nuko arungurutse abona abantu bava mu ngo babahagurukiramo barabica maze Abimeleki nabo muri ya mitwe bari kumwe baravuduka bahagarara mu irembo ry'umudugudu nuko imitwe ibiri iyo muri iyo mitwe iturumbukira ku bantu bose bagiye mu misozi barabisha maze Abimeleki yiriza uwo munsi arwanya umusozi yica benewo arawuhindura maze asenya umudugudu awunyanyagizamo umunyu nguyu wa mwami bitoreye none arabamaze abaye umufatangwe nuko abantu bose bo mu munara w'ishekemu bumvise ibyo banyegera mu nzu yo hasi munsi y'indaro ya Eliberiti babwira Abimeleki yuko abantu bose bo mu munara w'ishekemu bateranye nuko Abimeleki azamukana umusozi Salomoni n'abantu bari kumwe nawe maze Abimeleki yenda intorezo atema ishami ry'igiti arariterura ariterera ku rutugu abwira abari kumwe nawe ati nimutebuke uko mubona nkoze abari ko mukora namwe nuko umuntu wese muri bo atema ishami ry'igiti ndacibuka isengesho ry'uriya mwene se warokotse yavuze ngo evumye abishekemu ati nimba mwarashigikiye Abimeleki umuriro uzave muri Abimeleki ubatwike warangiza aravanga ariko kandi ni wanyu naho hazava umuriro utwike Abimeleki uyu racaro wa Abimeleki wayukora kubera ibyo uriya mwene Gideon yasenze nuko umuntu wese wo muri bo atema ishami ry'igiti bakurikira Abimeleki bayarunda kuri ya nzu bayibatwikiramo nuko abantu bo mu munara w'ishekemu bapfuye abagabo n'abagore umubare wabo bari nk'igihumbi numva ayibatwikiyemo wa muriro mwene se uriya warokotse yavuze ngo umuriro wa Abimeleki uzabatwika abantu b'ishekemu none ngahara batwitse Abimeleki ahera ko ajya itebesa agandikayo arahatsinda ariko muri uwo mudugudu harimo umunara ukomeye niho abantu bose b'uwo mudugudu bahungiye abagabo n'abagore barikingirana burira hejuru y'uwo munara Abimeleki ajya kuri uwo munara
arawusakiza yegera urugi rwawo ngo arutwike no kumugore wo muri bo atera Abimeleki ingasire mugahanga arakamena uwo mwanya Abimeleki ahamagara umusore umutwaje intwara ati kura inkota yawe unyice hatagira uvuga yuko nishwe n'umugore umva nawe uwo musore aramusogota arapfa abantu ba Isirayeli babonye yuko Abimeleki apfuye barataha umuntu wese ajya iwe uko niko Imana yituye Abimeleki n'abiyagiriye se ubwo yica gabene se 70 kandi inabi yose yabishekemu Imana irayibitura kandi umuvumo wa Yotamu umwe wabasengeye ngo bizabagaruke mwene Yerubali ariwe Gideoni ubageraho neza ukora icyiza kikazakugaruka nukora ibibi nawe byanga bikunda biramugaruka nubishobora ku rwawe ruhande uzakore neza rwose niryo banga ryonyine ryo kubaho neza Zaburiya ya 79 ariyo dusore Zaburiya safumana abanyamahanga baje mu mwandu wawe bahumanije urusengero rwawe rwera bashenye i Yerusalemu bahagize ibirundo intumbi z'abagaragu bawe bazihaye ibisiga byo hejuru ngo bizirye inyama z'abakunzi bawe bazihaye inyamaswa zo mu isi amaraso yabo impande zose z'i Yerusalemu bayavushije nkume n'amazi ntibabona gihamba duhindutse igitutsi ku baturanyi bacu ibitwenge no gukobwa by'abatugose uwiteka uzageze kurakarira iteka uzageze kurakarira iteka ryose ishari ryawe rizaka nk'umuriro suka umujinya wawe ku mahanga atakuzi no ku bwami bwose butambaza izina ryawe kuko bariye aba Yakobo barimbuye ubuturo bwabo ntiwibuke gukiranirwa kwa basogokuruza ngo udohore imbabazi zawe zitebuke kudusanganira kuko ducishijwe bugufi cyane Mana y'agakiza kacu udutabare kubw'icubahiro cy'izina ryawe udukize utwikire ibyaha byacu kubw'izina ryawe Kuki abapagani babaza bati Imana yabo irihe guhorera amaraso y'abagaragu bawe yavuye kumenyekana mu bapagani imbere yacu yani kuduhorera bimenyekane ku bapagani kuniha kw'imbohe kuze imbere yawe nkuko ukuboko kwawe gukomeye kiza abategekewe gupfa kandi witure abaturanyi bacu 7 ibitutsi bagututse mwami natwe abantu bawe intama zo mu cyanya cyawe tuzabigushimira iteka tuzerekana ishimwe ryawe kugeza ibihe
byose mana nyiribihe rwanirira abakwizera tiwemere ko abanyamahanga baduseka tiwemere ko abanyamahanga badukwena tiwemere ko badukoba tiwemere ko baduhindura urwamenyo ushimwe ko tutabaye umuhigo w'amenyo yawe uzakomeza wigaragaze urwanirishaka ubwoko bwawe bugufitemo ubuturo urwanirishaka ubuturo bwawe bwose bwasenywe cyangwa burwanywa n'abatubaha Imana wiyerekane mu mbaraga zikomeye kwa kuboko kw'iburyo gutabara abagushaka n'abagusenga tiwemere ko dukorwa n'isoni abanyamahanga baravuga ngo Imana yabirihe itamurure bakubone ko hari kubw'izina rya Yesu. Amen.